hari abana b'imfubye nakunze kujya mbana nabo cyane cyane hari abaturukaga hano mu Rwanda 94 bahungiriya muri Congo ego abana nagiye mbegereza igihe kirekire bo bigeze hagati ubwo haza kuba ikibazo nkora agisida imodoka nyine ingonze abana nyine nta wundi muntu aragombaga kongera kubitaho mu bundi buzima njyewe na bari amaguru yari yamaze kuva mu mwanya wayo mbega amaguru yari yavuyeho yasaga mbega inyama zahise zitarukiririya imitsi itarukiririya babireba abantu mbega bari kuvuza induru bati dore robine y'amaraso nabaye mu bitaro igihe cy'imyaka igera muri itandatu wamaze kwa muganga imyaka itandatu mu bana mbana nabanye nabo haza kubonekamo ikibazo cy'umwana mbega ariwe waje kugira ikibazo cy'ihohoterwa nyine nawe ubwo kwarinda yarafite imyaka 14 15 niwe yarari kubyara ngefitu mukizu jumvugira kuma Nishuti dahana singizo mwisi Itekarandinda kanyingira nibyago Icyamu akabu mukiza wawe Je ninginga imana ngwikwereke Yesu Ngumwakire nawe niko ngusabira Kibanza na data wo mwiju mu rugo rwera kubw'umwana we azangeza yo ngo tubane iteka ryose icyama ngo nawe tuzabaneyo Tire nawe niko ngusabira Je ninginga imana ngwikwereke Yesu Tire nawe niko ngusabira Nzahabwa n'umwambaro mwiza wera cyane Twabacunguwe yatubikiyeyo Njya ngira amatsiko nka wifuza mugenzi Icyama ngo nawuza wambara ubwo Je ninginga imana ngwikwereke Yesu Ngumwakire nawe Ndabasuje mwese mbashimire cyane mu bana n'impanuro TV bibutse kandi ko gahunda zacu ziracyakomeje yuko ukore subscribe ku Impanuro TV byose bigende neza cyane ni yare paso kizera mugiye kubana ni kenshi cyane twumva ibintu bigiye bitandukanye ariko hari ubuzima umuntu acamo bugasa nkaho bwabaye nk'ikintu gikomeye cyane kuri we ndetse niyo ubyumvisha ukumva bimeze nk'inzozi n'uyu munsi rero ni kenshi twagiye tugana n'ababyeyi batandukanye bagiye banyura mu buzima butoroshye ariko uyu munsi bakaba ariho bakomeye bitewe nuko hari byinshi cyane byagiye bibafasha kuri kamera turi kumwe no mu mama no mu byeyi ni mukuru hari ubuzima yanyuzemo ni uburyo butandukanye twagiye tumenya byinshi cyane bitandukanye uyu munsi kwa tujye kuganira n'uyu nguyu gusa abadukurikiye
umve kandi ugire igitekerezo utanga kandi bino biganiro byacu wibuke usangize abandi mama muraho neza yego mama ngereze mikro undi tusuze abantu badukurikiye kugira ngo nawe tuguhikaze ku manuro amazina yanyu murinde kugira ngo tumenye umuntu uganira yanjye nitwa mukesha imana salima Islam nimbo namaje kubibamo ngeza hagati nza kubivamo bitewe nuko nyene hari impamvu runaka yatumye ntabikomeza iryo dini yego ubu ngubu ndumu kristo ndusanzwe kristo sanzwe mu yandi madini yagi kristo tubasuze bose babara abayisilamu n'abakristo badukurikiye bakomeze kugubwa neza cyane mama rero murakoze cyane mwavukiye muri kigali n'ubundi cyangwa mwahaje mu buryo bwo gushaka imibereho urebye akarere na k'umujyi wa Kigali mvukira muri Kigali umuryango wanjye ukaba nkaba nari umwa mbega umubyeyi wanjye akaba yaravukira mu karere ka Kicukiro ubwo rero nanjye nkaba mbega nari nubwo ntabashije ku kuhaba igihe kirambye cyane naje kujya Kongo hanyuma kubayo narindi gushakisha nari nabanaga na mama wacu nza no kugera hagati nshakirayo umugabane nashatse nyine aza gupfa apfuye ubwo nyuma yaho nkikomeza ubuzima uko narindiyo ko nabonaga ntacyo hantwaye geze hagati nza gukora impanuka agisida y'imodoka mu byo nabashaga gucuruza mbega kuko nabayeho ndi umumama wa ushakisha washakishaga bitewe n'uko nkimara kuba gusigara gutyo njyenyine umutwara amaze gupfa na hari abana b'imfubyi nakunze kujya mbana nabo cyane cyane hari abaturukaga hano mu Rwanda 94 bahungiriya muri Congo ego hanyuma abana nkajya mbiyegereza nk'abana nabo bitewe n'uko nari mfite icyo gihe imibereho yo kubashakishiriza ndavuga nti ntago nakunda mbona umwana w'imfubyi ari guhangayika mu muhanda abana nagiye mbiyegereza igihe kirekire bo bigeze hagati ubwo haza kubamo ikibazo nkora agisida imodoka ari nyine ingonze abana nyine nta wundi muntu wagombaga kongera kubitaho mu bundi buzima ko nyine bahise batatana babona abandi bantu bamwe barigendera bajya gushaka ariko iyo za Congo niho bari abenshi niho bari hanyuma nanjye mbasha kuza ngeze hagati agisida ibaye baravuga bati uriya mama ukoze agisida nta akomoka mu Rwanda ariko nta bufasha afite nta n'umuntu afite ino umuzi uretse kuba mbega yarabayeho ku bundi buzima bwo kubafasha yarakunze gufasha imfubyi cyane none akoze impanuka ntabwo abo bana bagomba kubaho adafite mbega nta buryo agombaga kongera kubaho nta buryo nagombaga kongera kubaho nanone mfite umuryango njera kandi ntafite bwa bushobozi bwo kongera kubakurikirana babana naje kuza kubareka bamwe bari bamaze gukura nabo bishakira imibereho buno barakuze bamwe bariyo ngiyo niyo mbonye mbega muri makeya bo bazi ko iyo banyumvishe ko nkiriho birabashimisha kuko no kuri isaha nimba mbona nakenda ko kwambara bituruka kwa bo bana kubera ko nyine bavuga bati uriya tubereye umubyeyi nubwo aje kuba agije kugira ubumuga ntago yakwambara ubusa tumureba ubwo nibwo nyuma yaho nkikora impanuka banjyanye mu bitaro ngeze mu bitaro bashakisha ukuntu ko navurwa basanga ntago mfite ubushobozi bwo kuba nakwivuza cyane cyane ko na imodoka yari yangunze nari nakomeretse cyane bihagije amaguru yombi abiri bari bayagunze ibitaro
Yanda tugarutse nyuma gato n'impanuka yabaye mu buhe buryo kugira ngo n'impanuka yabaye ndi kujya gushakishiriza abo bana naracuruzaga barabana bari bageze nko mu 10 nabanaga nabo bimfubyi ware wafashaga utabaza nabanaga nabo bimfubyi nabanaga nabo ngo rero nyuma niho nakoze impanuka najyaga gucuruza imodoka ikora impanuka nari ndi gucuruna nuri twuriraga imodoka murabize ubuzima bwo hanze bwo muri Kongo abantu baho babyeyi baho gucuruza no kugenda hejuru y'amamodokari mwagenaga hejuru y'imodoka ego hanyuma ariko twebwe twayikoze ari mu gitondo cya karikare imodoka itari yagera ku soko yageze mu nzira igongana n'iyindi ifuso bega yurira iyo twari turimo turi kugenda mu gitondo hanyuma ya modokari iraza iska mbega guhera ku ruhande nari nicayemo idukubita turi abantu bagera kuri 4 ariko cyane cyane mu bagezemo ikibazo cyane ni njyewe wagezemo ikibazo cyane kuko njyewe na bari amaguru yari yamaze kuva mu mwanya wayo mbega amaguru yari yavuyeho yasaga mbega inyama zahise zitarukiririya imitsi itarukiririya babireba abantu mbega bari kuvuza induru bati dore robine y'amaraso mbega byari ibintu babonaga ko bitagomba kumvikana ubwo hahita habonekaho abantu b'abadamu twacuruzanyaga baramfata banshyira mu modokari banjyana mu bitaro bangeje mu bitaro bati nindura mwishingira bati ntawe nta muntu afite umwishingira nta muryango afite ino muri Kongo mugabo yarapfuye nta abana nabo nta bufasha bafite nta bapapa wabo ubwo nyine nta wundi muntu ugomba kwishingira kuba yamufasha ku kijyanye no mu bitaro kandi turabona ari umuntu uzaba igihe kirekere mu bitaro nabaye nagiye nakirwa mu bitaro yaho bita ku dogse igoma banshyira mu bitaro nabaye imigiye kirekire haza kuboneka abantu baje kumugira neza waje kwagera abaganga bagenda bazagamo abo bantu bazagamo bari kureba abantu bababaye badafite gikurikirana bavurwa badafite abantu bazabishyurira hanyuma nange ibitaro biza kuntanga mu rugo rutonde yego hanyuma baza kumfasha ba umuntu uwo muterankunga yari uwo hanze ntago nabashije kumukabuta neza kubera ko yazaga mu rwego rwo kuza aje kureba ko bankoreye suivize umubiri mbega ko bamvuye ko nabonye ubufasha bw'imiti ko ndi kuvurwa byihutirwa hanyuma ubwo umuterankunga waje kwagera avugana n'ibitaro bamubwira ubuzima bwanjye n'ukuntu mfite umuryango w'abana ndera kandi badafite ababitaho ubwo uwo muganga wankurikiranaga yari umudogiteri bari abadogiteri bankurikirana cyane bigeze hagati ubwo nyuma yaho niho naje kugira ikibazo niho baje kuza gufata wa muntu waje kuba ari kunkurikirana bamuha fagitire y'ibitaro basanga ni fagitire ndende cyane nawe arababaza ati fagitire mumpaye ni yangahe icyo gihe bari kumubaza yawe yabamubwiye ko agomba kwishyura ibihumbi 50 by'amadolari kubera bitewe n'igihe cyo nari maze kuko nagiye kumubona mazemo umwaka ntarabona umufasha kandi imiti isa nihagaze ntari kuvura noneho baravuga bati nubwo iyo fagitire igiye gusohoka ntabwo uyu mubyeyi harakaguru kamwe tugomba guca kuko harakaguru kagize ikibazo cyane mu buryo yakomeretsemo hanyuma ubwo kakaguru mu buryo bakurikiranyemo cyane kumvuza aravuga ati mwemuretse ngiye kujya hanze mushakire imiti ikomeye ati hari imiti ivurira bavura kabisa mu buryo umuntu batamuciye ingingo akaba yanakira ubwo banditse mu bitaro imyaka ibiri
Gucaka guruba barabihagaritse kuko bari banshyize ku rutonde muri sari dope rw'abantu bagombaga gucibwa akaguru. Ubwo noneho bigeze hagati abadogiteri babyumvishije baravuga bati umunsi runaka twagombaga kumuzana, umunsi itariki bari banditseho bagombaga kujya kunshira akaguru kuko kari kabananiye kukavura. Bakara akaguru k'ibuku ruhande rw'iburyo nibwo bageze hagati baravuga bati nimube muretse kumuca ako kaguru tumanze dukora ubuvugizi turebe ko hari ikintu bishobora kuba byatanga. Nibwo rero bamvanye kumusari dope basubiza mu gitanda ndagenda ndicara nanguma mu gitanda ko sinajyaga hanze. Barankurikirana igihe kirekire cyane mbega barandika niberamo bagitegereje bwa bufasha bwa wa wundi wari wagezemo ababwira ko hari ukundi kuntu bashobora kuba babigenza. Hanyuma kakaguru ntibagace ubwo abadogiteri bararindiriye koko bararindira bakajya bamereza imitindi yo kumfasha kugira ngo ububabare bugabanyuke. N'ibyo kurya aravuga ati ibyo kurya nzajya mbimenya ku nzira izi n'izi, ntimuzahangayike n'ibyo kurya sinzi abantu yasize ashyizeho bakajya bazana ingemu mu bitaro bakajya banjye mu ari nayo nabo nibaye nimba ari ntago byari ibyo bazanaga kenshi hari igihe cyo bazanagamo nk'udufaranga cyangwa se bazana nk'ibyo biryo. Nkibuka ko mu rugo nasize abana kandi ari njye wari ubahagarariye koherezayo nkabahamagara b'abana nkababwira nimuze mutware hano ha ibiryo birahari mujye kurya abana babaho nk'ubwo buryo nanjye mbaho mu buryo bwanjye mu bitaro. Ntabwo nabashije kongera kuva mu bitaro nabaye mu bitaro igihe cy'imyaka igera muri itandatu. Wamaze kwa muganga imyaka itandatu? Namaze mu bitaro imyaka itandatu bari kumvura barakomeza barankurikirana cyane ndavurwa. Nyuma yaho niho naje gusa nk'umuntu mbega numva ko ntangiye kugira icyizere bitewe itariki uwo mugira neza yaravuze ko agiye kureba ukuntu yankurikirana abantu bampindurira imiti. Mbonaraje aravuga ati humura ntugire ikibazo kakaguru ntago bazagaca tugiye musari dope tugiye guhindura uburyo bw'ukuntu bagiye kujya bakuvura. Ubwo byabayeho yuko buri saha buri daki mbega buri nyuma y'iminota buri nyuma y'isaha bagombaga kuba ubundi bari kunyoza musari dope bitewe n'uko amaguru yose yari yaratemye. Noneho ubwo yari amaguru yombi yose naya nakanga kurabona ko nako gafite ibibazo ntabwo ubwo noneho ubwo baravuga bati ntabwo tugomba kumukura mu bitaro nagume mu bitaro kuko nubundi ntabwo avamo ngo azagende vuba kuzageza ubwo azabasha kugenda tukabona ko agiye abariho nimuzaduha ifakture no kubona kize ibitaro bimusezere mutwere kumwisho we wa nyuma twarotwishyura aribwo tuzabona kwishyura. Ubwo ukuntu byagenze bahise bagera abanyimbega abo abadokteri baravuga bati uriya murwayi nta munsi mugomba kuzamuha soruti na rimwe bitewe n'uko umukurikirana niwe watanze ubwo burenganzira. Ubwo nuko navuwe cyakoza kubasha bwa nyagasani n'Imana imuha umugisha uwo waje kunkorera icyo gikorwa ntabasha uko mbona uko nyivuga naravuwe uko biri ntago akaguru baje kutazi mudafitanye ntafitanye nawe isano noneho ntazi n'ururimi avuga urwari rwo kinavugaga ikinyarwanda nkagerageza n'igiswayire nkakivuga bitewe n'uko nakibayemo ariko ntabwo ururimi yavugaga ntago rwari igiswayire ntago cyari cyongereza yavugaga indimi z'iwabo mu mahanga n'icyo gihugu avukamo ntabwo kizi ntago nyizi muri makizi. Ubwo mbega n'umuntu mbega bari babwiye amateka yanjye aho mu bitaro n'ukuntu nari mbayeho. Noneho ubwo rero muri makeya araza bamuha fagitire ya nyuma aravuga ati nahanga ubushobozi burangiriye akoresha kontorori akoresheje kontorori asanga aravuga ati nimukore kontorori mume kontorori y'ahantu bigarukiye mubona nimba ari ubumuga buzakomeza cyangwa nimba ari ubumuga buzarangira. Baramubwira bati ni ubumuga buzakomeza ubwo
yakomeje waravuga ati nta kibazo ubwadaciwe amaguru yishyuye ibitaro aragenda nyuma za kumushaka mbega kumbona aho mu bitaro aho narindi abasha kuma udufaranga duke cyane mbega two kuba ngiye kwifashisha mu rugo ko bari bari hafi kunsezerera mu bitaro ngendagenda njya mu rugo eze mu rugo nicara nsanga abana bari mu rugo ariko ngo nyuma ya nyuma y'imyaka 6 subira mu rugo nyuma y'imyaka 6 none nasubiye mu rugo uvuye kwa muganga mvuye kwa muganga nyuma yaho niho naje ku kuko nari nzi ko mama wanjye aba hano mu Rwanda muri Kigali mbo na namfite n'umuvandimwe umwe bavandimwe babiri mbega ariko nta mbega nabo n'umuhungu umwe n'umuhungu undi n'umukobwa ngo rero ngeze hano umwe aravuga ati ngiyewe reka mu buryo bwo kuba harakazi nari naguze uwo w'umuhungu niwe mutoya ku iwacu ariko niwe waguze akazu aravuga ati umuntu mushiki wanjye w'indembe uje afite ubumuga ntabwo yaza ngo ayandagare reka mbe mushyizemo mu gihe cyo ngewe ntari nisuganya kuba muri yanzu niyo yaguhaye hano niwe wampaye ntabwo yampaye yambwiye yabaye antije mu rwego rwo kugira ngo mbega nere kutagira ibibazo by'ubukode ngire n'ibibazo byo guhangayika n'ubu n'ikibazo mfite nta kintu nabashaga kongera kwigezaho imikorere yari irangiye ibyo nakoraga byari birangiye ingufu zirangiye ubwo nyine muri makeya nicaramo hano muri iyi nzu mbo muri babana nari mfite nibwo haje naje kuvana naje kubonamo mvanamo bamwe ndabazana nibo nabanaga nabo hano hari mbo habonekamo ari kano gakobwa kanjye muri kureba iruhande yitwa ndemwe uyu uri ruhande rwanjye nitwa Bahati Noela Sandrine Bahati Noela Sandrine Sandrine meze ego ubwo rero nibwo naje kuza turi hano ubuzima bwa hano biga donc enda kujya mu muzi hano mu Rwanda urumva wavuye kwa muganga ariko na n'uyu munsi uracyafite imbagura igaragara ko nta hantu ushobora kujya kure kandi hano hantu namutuye ni ku mpera z'umusozi ahantu bimeze bite ngira ngo twumve ngo ko bimeze ahantu mbega kuba mpari ni kwa kundi kwa nyina umuntu aba yabuze andi mikoro yo kuba yajya ahantu yabasha kugenda kuko urabona dutuye hejuru mu misozi nta kintu ngomba kuba nakwihutira gukora wenda no kuba nagira nakwishyikirizaho bitewe n'ikibazo cy'ubumuga mfite ntabwo kugenda kugera ku muhanda guhaguruka kugira ngo mbone ubuzima bwo kuba nabasha kubaho birangora mbega birangora cyane kuko urabona ni mu misozi na hantu udafite umuntu ukugenera ntabwo wabasha kubaho biragoranye mbega kubaho kwanjye biragoranye cyane bitewe nuko nta kintu buno ngira mbasha kuba nakora gishobora kuba cyamfasha mu buzima mbega gishobora kuba cyagira icyo kimarira ngereranyije n'ukuntu ko ubundi umuntu yakagombye kubaho mu buzima busanzwe ubugarutse mu Rwanda kurya urabona bibari nk'ikibazo kwishyurirwa ubwisungane ibiba bituruka nko mu rwego rw'akagari akaba aribo bamfasha mbo kuba nagira ubundi buzima bw'ukundi kuntu nabaho nabyo birangura mbega birangura cyane pe birangura cyane ambona mbega kubaho kwanjye ni ikibazo bitewe n'ukuntu ahantu ndi naho n'amikoro yanjye mbona mbega ni ibintu bimbangamiye ntago byoroshye mu buzima mu Rwanda mwagarutse ryari mu Rwanda naje 2014 imyaka 6 igiye gushira yego
iyo mpanuka yabaye ryari muhe mwaka mpanuka nayikoze 2008 imyaka 12 irashize yose hari uko se wumva urimo urakomera cyangwa nubundi wabumva oya ukomera ko aho kugira ngo nkomere bigenda byiyongera uko ngenda njya mu zabukuru niko biri kugenda byiyongera mbega nimba ari nk'ahantu bakoze babaga ibya zamvune nimba mbega nimba ntarabashaga icyo giye kuba ntari kubyumva cyane ariko uko ngenda nkura biba biterwa n'ukuntu ko mbega nimba mbashije kubyuka mu gitondo nkumva n'akaguru simbasha kuba nagahina ngo nsohoke urabona ko ari ibintu biba bikomeye cyane mbega ubu byakomeje biba bigire bintera ikibazo mu buzima kugeza n'ubu mu buryo mbona mu mikurire yanjye nuko mbayeho mbega n'ingaruka iri kugenda ziri kumbaho zijyanye n'ikibazo mfite uracyabona uburyo cyo kujya kwa muganga gukoresha ibizamini ngo urebe se bimeze bite se aho ngaho baba baragiye bakubaga nko ruvuze barebe niba nta bindi bibazo birimo bo abamvuye baravuze bati nu nta kaguru mbega uburyo bw'amaguru nta kongera kuyakorera massage yindi bitewe nuko imitsi imwe yaragabanyutse bayikuyemo amagufwa yarangiritse urabona nko ku ruhande rwa hano urabona nta gatsinsino kaba mu gutya kariya urabona izina inyomekano n'ahantu bagiye bomeka mbega bagukuraga hamwe ku mubiri bagashyira ahandi bakuraga hano kuko hano hari hashwanyaguritse cyane bakomeka hano haruguru mutako ni impamvu bakuraga aho ku kirenge bakomeka ku itako bakura kwano ku itako hano byakwanga bakongera bagakura ku itako bakomeka hepfu ubwo rero byabaye birebire cyane bitewe nuko mu buryo iyo nteye intambwe nkavuga ngo nakwinyabya ngiye nko kuri boutique mbega bimbera birebire mu buryo ngera hano nkumva meze nk'umuntu wongeye gusubira hasi ubwa kabiri kandi nkaba nakongera kuvuga ngo nakurikira njye kwa muganga njye kwivuza kubera yuko bavuze bati massage niyo ngiye kwemererwa kwayo maguru kuko bashobora gukurura cyane ya mitsi noneho bakayangiza burundu bikongera bikaba bibi cyane kurusha uko wari umeze ati mbega umenye ko ari ubumuga bwawe bwa burundu haje ugeze mu Rwanda 2014 ufashe n'abana bamwe mabanagayo ubazanye mu Rwanda ngo mubane yego ubwo mubana mbana nabanye nabo ihaza kubonekamo ikibazo cy'umwana mbega ari we mwana muri kureba iruhande rwanjye Sandrine yego niwe waje kugira ikibazo cy'ihohoterwa nyine nawe ubwo atwara inda yari umwana ufite imyaka 15 yari afite imyaka 14-15 niwe yari ari kubyara ubwo umwana niwe wamfashaga hano mu rugo uyu nguyu yego nawe hanyuma wakoze icyo gikorwa ubuyobozi bwaje kugikurikirana cyane byihutirwa nari biragikurikirana arafunzwe bo umwana ubu ndi kumwe nawe ariko mu buryo mbana nawe ni mbega ni ukubera nta bufasha bundi mbona bundi uretse kuba wenda tubona nk'ubwo bwisungane mu kwivuza mu cyiciro cya mbere oya bankize mu cya kabiri bari bari kurekarama mbega abaturage barakaramye bati tugomba kumushyira mu cya kabiri hanyuma yaho nako mu cya mbere ubwo nyine mu gihe cy'ibyiciro bitarahindurwa buno ndacyategereje kugira ngo urebe icyo kizahindukaho nzareba ikizahinduka niba hindura ibyiciro yego noneho yarigaga Sandrine noya Sandrine yarigaga yigaga mu wa gatanu primaire mu gatanu primaire abahuye n'icyo kibazo arasama abarambo biba binteye ihungabana birumvikana nk'umuntu urera umwana bice kibazo kibaho mbona nta nange ubwanjye nkareba nkavuge si umwana ko bibaye gutya nange ubwanjye mfite ubumuga bizagenda gushobozi nzabarira gute
ntabwo ari we wenyine hari nundi nyine tubana kandi nanone kakuzukuruka kandi mbana nako ka kunazanye na kuko kari hanze buri akagiye gukina nabandi bana nuko mutarebye yikari gahagaza aho ngakagahungu yego ubwo abana mbajyanye ku ishuri bati nukuzajya ubishya tuzajya ubishyurira nyuma yaho ni na njya kubasabira ubufasha ku murenge umurenge ubasha kubavuganira abana bakajya biga ariko bakiga bya bindi bakajya biga ariko muri bwa buryo nyine bwo gusondeka ukabona none barabirukanye ejo barungiye baratabarize ibintu nk'ibyo ngibyo hagena nkajya nkababwira ikibazo cyanjye ubwo bakabifashamo nuko ubwo noneho nyuma yaho umwana ahuye n'icyo kibazo uri kumva ni ikibazo cyari kimaze kwikubita mu kindi ingorane ziba zirungeze ziriyongereye zijyanye mu kurera uwabyaye no kurera uwabyawe nawe ubuzima bwawe nanjye ubwanjye ubuzima bwanjye urabona ko ari urugamba urugamba rukomeye cyane kugira ngo ubashe kurera uwabyaye nawe ubwatarageza ku myaka ikindi gikurikiyeho nuwabyaye na wakeneye na ubwo bufasha ubwo mbega ni ibintu kugeza amasaha bimbera ikibazo kandi nkabona ni ibintu noneho bisigaye binshyira mu bwigunge bwo gutekereza cyane kuko nk'igihe cyo ubona nyina aba yabuze nk'icyo konsa uwo mwana biba byakomeye hari igihe cyo bwira niyo mbagura itabonye n'amakara tutabonye n'icyo gucana kabona na nyina nawe wamubyaye ubona nta mashereka umwana bakeneye yamfasha bere ntabwo iboneka ubwo mbega birangora cyane mu buzima singiye kukubeshya mbega ni ibintu bingora cyane birumvikana uburyo kugira ngo ubashe kuba ube ufite ubumuga ufite n'umwana ufite iki kibazo kubyara nawe yandeba uburyo meze nawe akarira ati mama azadushobora gute nawe ubwe ati ishoboye kabona ni ikibazo gikomeye cyane ubwo umwana nagerageje kongera kuvuga nti mwana ntabwo nubundi nubwo icyo kibazo cyabayewe ntiwihebe kuko nubundi yakurinze utwita ukabona byaye iracyahari iracyakurinda ntabwo ugomba kongera gutakaza icyizere cy'uko utazabaho cyizere umwana nakomeje kujya mu inyigisho z'uko mbega ko turi kumwe hakomeza nka mu inyigisho nkamushyira muri mudu nkamwumvisha ko ubuzima mu gihe gito buba bubi ikindi gihe gito bukongera bugahinduka umwana yakomeje kwiyakira nawe byabanje kujya bimugora byamugora nkabona nanjye birangoye aho ndi nateke yababonye tutari bucane niyo mbabura tutari bubone icyo kurya kabona arihebye cyane birengeje ukwemera noneho wa mwana nawe umwonka yabura icyo yonka ukumva ninjoro baraye bari gushwitagurana umwana imigerere imyenda ndabona banangana ukumva ukabona nyine umbe ukabona ubuzi cyo gukora ubwo rero ikintu nakomeje kugira umwana ngeze agatejo bunini nibwo bavuze ko amashuri agiye kongera gutangira ndavuga nti nubwo wigaga ukaba warahagaze umwaka umwe kugira ngo ubyare reka nongere njye kugusabira ubushobozi uzige wongere usubire mu ishuri were kutazajya wica kuko yicaye imbere yanjye akabona n'abandi bavuye ku ishuri ariheba cyane birengeje agataka natekereza cyane rero ndavuga nti njyewe nubwo nta bushobozi nzagushyira mu ishuri ukomeze ugende wigaho wigaga yego nta bwishyu mfite nta n'ubwishyu mfite koko kugeza kuri isaha nta n'ubwo afite n'ubwishyu pe ariko urabitekereza ni kuvuga ngo ajye ku ishuri ni ukugira ngo yere kutazajya yiheba noneho ubwo ansigira uyu mwana w'uruhinja hasigarana nawe hano kumubona atari imigeri si buramushobora uwo mwana ateri nyine urabona na ni ukubera ko nyine gafite amaraso adasa nyine nacangamutse ariko kamaze karamenyereye iyo atari kureba nyina akandeba mbega aba baratuje
ariko imbega nkana tangira kunesha umutwe ni kwa kunimba nabuze icyo mushyiraramo cyo kumuhaye ya masaya nyina yatarava ku ishuri ngo amwonse nawe hari giye cyaza kuberako nta kintu aba yafashe yagiye yafashe akazi tube amabere ubona nta kintu kirimo ari imishumi imbega ukabona umwana ari gukurana nawe akurana nawe imbega ukabona imbega ni ibintu bibabaje noneho bana ari abati eh n'uyu munsi ntago iwacu turi gucana imbabura kabona ikibazo kiriyongereye kibazo kirongeye kiriyongereye nareba nkabona nta nubundi bufasha nta mbega nta bufasha na bumwe mfite bwo kuba na uyu mwana na murwanaho kuba yabona niyo nusu ya matabase ya 200 nk'igihe cyo nyina yagiye ku ishuri ngo byibuze mbe nimufashije ayihugireho abayihugiyeho ubwo nkagumya nkakomeza nk'inkingi umwana nkashyira ku mugongo nawo udashinga ubwo nyine mba ndaha mu nzu ntabasha kugira ariko nagira imana nkabona nagiye kubisaba ku kigo barambyira bati tuzajya tumuha kwiga mu gitondo saa sita aba kugezeho agufasha umwana ati kuko tureba nawe utishoboye kandi ufite n'ubumuga bukomeye ntago warira umwana w'uruhinja n'umwana na ntago bishoboka umunsi wose ubwo namusabiye kujya yiga byibuze igice cy'umunsi ikindi gice gikurikiyeho cya nyuma ya saa sita ubwo nyine nawe akamfasha uwo mwana nuko tubayeho muri ubuzima kuba turi hano ndumva ni inzira ikomeye cyane kaba bikomeye birakomeye cyane mbega kuba nagira icyo mbivugaho ni birebire cyane urebye hari ibyo umuntu aba yabasha kuvuga ukabona biteye mu by'ukuri urumva hari ibintu bitandukanye umuntu aragiye anyuramo ku myaka 10 ningahe umusukuru kujya ku ishuri abo bana biki byose bikubaza umuntu ashobora kwibaza ko bigoranye cyane hari cyo ugerageza gukora muri buzi no mbaraga zawe nkeya utavuye hano sa cyangwa se arubundi byukoresheje kuko ndabonye kuvano ntibyabishoboka kuko ni imigini tura ntabwo ndabara niwayururuka ntago bishoboka kumva hano ho ntibishoboka biragoranye cyane mbega mpavari nk'impamvu runaka idasanzwe kandi nayo mbona ikomeye bo naje kugera hano ndi hano nyuma niho naje kubona abandi bafite ubumuga yego muri yegeranya mu nkajya nganira nabo tukajya dukora utuntu tujyanye n'ibiceri 200 ibiceri 200 tukajya tubiterateranya tukabiha nk'umuntu umwe noneho wa muntu umwe tukamubwira tuti genda uhahira urugo nabo bona bafite ubumuga nabo nabonye bafite ikibazo nk'icyanjye gikomeye mbo noneho ubwo nyuma yaho tuza kubona ko nta kintu bishobora kuba ibyo ngibyo byo kugeza kuri iyo nkunga ibyo ngibyo kugurirana ibyo ntacyo bitanze ngeze hagati tuza kuza kwishyira hamwe turavuga tuti ariko hari umwe muri twe waje kubonekamo aravuga ati kandi ngewe nzi hari utuntu nzi njya mbona abantu bajya bakora kanyenzi kudukora ati kandi ngewe utwo tuntu nzi kudukora noneho nanjye ndavuga nti ese utwo tuntu tujyanye no kuba hari ikintu byadufasha mu buzima aravuga ati yego abwo hasana araza twereka ibijyanye na bino biye sharpe bifubika baboha mu budodo tubitangira tubiboha tukajya tubyica kubera ko twe turi kubyiga turongera dufata ibindi bijyanye mbo nyuma yaho aravuga nyuma yaho tukajya noneho bavuga bati tuza gutangira kubimenyekanisha mu mudugudu mu tugari mu murenge ko hari ibintu bikorwa runaka ubwo bya bikorwa nko dukora haza kuziramo tuza gutara n'ubundi bwenge bw'undi muntu nanone twaje waje turi twajemo twinjijemo atwereka uburyo bw'ukuntu ko bakora ibikapu by'amasaro bino bya ari byo bintu uri kureba bya made in Rwanda none turavuga tutari kuwakora iki kintu ntago gishobora kuba cyadufasha mu bundi buzima ubwo turiteranya tubyigaho tukanyonaho kuri bya biceri 200 tubivaho tukajya duhuza 350 tuza gutangira kujya twunganisha ya mafaranga tukayashyira kuri konte nyuma tuza kubona ageze nko ku
nka 60 gutyo 70 batubwira ko hari amasaro harantu bayagurira mu mugi turagenda turaguramo amasaro make cyane abari duheraho turakomeza ya masaro turayafata abariyo dutangiriraho kwigiraho wa mwuga niho tuno dukapo watwigiye kudukora niho natangiye kudukora ubu nka kano yenda birumvikana kugakora kukabonera isoko niba byoroshye nta mbega kugakorera isoko kugira ngo ubone isoko urabona hano hano dutuye harasa nkaho hihishe umuhanda munini yego kandi na hantu hatari muvoma mu buryo z'abantu benshi y'abantu benshi shobora nka gukishaka kugakwa nka gutya dushaka kugikora nk'iki nimba ngikoze gishobora kuba nko kuba nagikora kitarabona umukiriye kiraho ngaho kimaze igihe kinini cyane bitewe nuko ntabwo tufite ntago turabona umukiriya waba wabasha kubiturangurira nimba ruko dutuye ahantu habi kandi tukabona none nta bushobozi dufite bwo kuba twagera ku muhanda nabo dukorana nabo nkabukaba nta bushobozi bundi ubwo rero nabo bakaba bafite ubumugabo ukomeye cyane ubwo ndavuga ni tujye tubirekera hano tuzabimanika hanze mu mbuga ese hagira numvugisha nti hano hari akantu runaka turi gukora ariko kakantu ikintu kitwa isoko kiracyabazitiye cyane kiratuzitiye hikubisemo icyorezo cya covid nacyo kirabihuhuye kirabihuhuye burundu ubwo nyine bibaye biricaye nukubireba gutyo bega bisanka nukubireba nk'ibidahari kubera ko nta musaruro nakabyari byatangira kutugezaho bikomeye bitewe nuko harimo icyorezo n'ukungu busa n'ubugabanyutse urabona ubufasha bwabaye buke cyane yende umuntu wenda ndashako dusoza kino kiganiro tuze kumva mu ruhande rwawe urabona imbaraga zose kugenda ziba nkeya nko kuvuga tuko genda negera hejuru mu myaka ni nako nino mvune igende irushaho kukomera aba bana ufite nawe ubwawe imbere iraza kugenda gute ese ni ikintu ubutekereza cyakubera nk'igisubizo kuvuga ati bino bintu mu byukuri baramutse bibonetse bishobora kuba byasukuma njyewe ndetse n'abano bana bikabazabasha kubagirira umumaro ku ruhande rwawe niho ibitekerezo wakora cyangwa se cyabyara umusaruro nk'umuntu washakishije kuva na kera na kare uvuga ati ikintu cyaba igisubizo nk'umuntu watangiye niha nari mfite ubushobozi nyuma nkaza guhura na kino kibazo cy'impanuka urabona ubuzima bwahise busubira inyuma zero hasi byose mu nasubiye hasi cyane noneho igikurikiyeho n'uwundi n'umwana mfite nawe ahura n'icyo kibazo kijyanye no kuba nawe afite yarahuye n'icyo kibazo cyo kubyara igihe kitageze mbega nabaye nk'umuntu usubira inyuma nanone mu bitekerezo mbega kereka ngize nk'ikintu wenda runaka wenda nko kuba nabona wenda nk'ubundi bufasha ngereranyije n'ukuntu mbayeho si ntabasha kuba nabona ingufu zo kuba nagira ikintu nigezaho njye njyenyine noneho nkaba n'urundi ruhande mfite n'umwana ku ruhande nawe udafite nawe kirengera kandi nawe wabyawe undi mwana nkabona ni ibintu mbega biri ku kunkomerera cyane kandi ubumuga nkababona uko ndi kugenda nigira hejuru niko buri kugenda burushaho kuba bubi cyane kuko hari igihe cyo mbyuka nko mu gitondo simbashe no kuba nanabyuka ngo nicare no hanze n'iminota 5 mba numva mbega ndi kubabara cyane uretse ko nta kindi nabikoraho ariko hakubitiramo ibitekerezo byo kubona nk'umwana wonsa yaburaye nanjye ubwanjye mfite icyo kibazo naburaye cyangwa se kandi nta handi mfite ndi bukuru bwo gufasha nkabona ni ibintu bindemereye cyane birandemereye mbega ubuzima pe muri rusange birandemereye kereka mbonye nk'ikintu gishobora kuba mbega mbonye nk'ikintu runaka gishobora kuba cyanteza imbere cyangwa se kikamfasha wenda nk'ubundi bufasha uri kumva ko bitoroshye kuba ufite impinja ebyiri impinja mu nzu nawe ufite ubumuga uri kumva ko kugira ngo uzabare nta bundi
burengeza ufite urikumva ko ari ikintu gikomeye cyane kandi kigoranye cy'umwihariko mama yenda mu byukuri ku ruhande rwawe ni byinshi cyane yenda utubwiye mu bijyanye n'indi kwibaza ese imbago ugenderaho niyo ngiyo yogende sibwo ntikuvuna mu bijyanye no gufasha yenda muri muvoma imbo bari bari imbago nabivuze ku twabibadutangira utonde ku imbago yo iramvuna bitewe uko ngenda mpengama kubitewe nuko mbega uko ngenda mpengama urabona nimbago imwe muri make ya nuko uko mbaniriwe nicaye uko mbanitsi ndagira na ya mvune na cya kibazo kimpanuka mbega imbago imwe ntabwo ubundi mpagije bitewe nuko nagenderaga mbere mu kagari nyuma nza kuvamo ndi kugendera ku mbago ebyiri imbago ebyiri imbwo nyuma yaho nza gusa n'umuntu usa nkaho mvuga nti wenda ibi bishobora kuba bizarangira binshobora kuba mvuga nti wenda hari igihe cyo nzajya nitoza kujya ngenda numve ko nkomeye nyuma biza kurangira nonge ni kubita hasi hano mvuga ndi kugeranya kumbagwa imwe namaze igihe kinini hano mu rugo nanone nicaye ubwo binsaba niyi imbago nayo numugira neza wabashije kwingezaho numugira neza wayingejejeho wa ruhagarara rusengero abonye uburyo nari meza amaguru yari yarabyimbye ntabasha no kuva hano mu rugo numugira neza witanze nkorera ubuvugizi arayimpa barayinzanira niyo nkoresha hano bari abafite umugabo wo kutabona sinjye ngo nabakoresha oya iya bafite umugabo bw'abatabona abari inkoni ifite ukundi kuntu yo ikoze iyi ngiyo ni yabafite ubumuga bw'ungezi bw'amaguru bw'ingingo muri ibihe byose bigiye bitandukanye ndatwaganiye ku ngeri zigiye zitandukanye ariko hari ukuntu abantu baganira usumba hari ikindi kintu zitaganiyeho hari ikindi kintu wumva yenda cy'ingenzi bashara abantu badukurikiye wumva kugira ngo dusangize ibitekerezo mu buryo bwawe runaka kugira ngo twumve ikindi kintu wenda mu mibereho yawe tutagarutseho kandi abantu umva ukeneye ko baguha ibitekerezo mu buryo butandukanye mbega ikintu gikomeye cyane ikintu gishobora kuba cyamfasha muri ubu buzima tunagereranyije n'ukuntu ko buno bumuga bumeze kereka mbonye nk'ubufasha bukamfasha kubw'ubumuga mfite n'abana mfite ndi kurera ba hakubitemo uyu wabyakiri mutoya w'imyaka akeneye nawe kuba yakomeza ishuri akiga na wa wundi yabyaye nawe akeneye kuba yabona byibuze n'imfashabere kumva mama we ntabwo wicamo nimba mama we mu masaha atabonetse yagiye kwiga yagiye ku ishuri byibuze na wa mwana akabona n'ubufasha bwo kuba yabona ukuntu yakurikiranwa akishyurirwa akiga akarangiza ntakomeze ngo abe mu kujya yiga abagenda garuka ati baranyirukanye kubera ubwishyu kandi ntawe mfite nkura bwa bushobozi bwo kumwishyurira ndi kumva mbonye nk'ikindi kintu mbonye nk'inkunga cyangwa nkabona nk'uwabimfashamo rwose byaba byiza ku buzima bwanjye n'abana ndi kurira turakoze cyane reka tugushimire by'umwihariko tunashimire namwe mwadukurikiye muri buno buryo butandukanye ariko umuntu wese yakwibaza cyamugirira umumaro ushobora kwandika muri comment ariko by'umwihariko mama nagira ngo uduhe nimero ya telefone kugira ngo n'undi muntu uwo ari wese abashe kuba yagira icyo abasha kuba yakungura igitekerezo bimworoheye nimero ya telefone zeru karindwi umunani 5/7 5/7 50/3 0/8 5/7 5/7 nanone 50/3 Amazina ni Mukeshimana Salima turagushimiye kumeze kugira ibihe byiza n'umwuzukuru ndabona aba umwuzukuru aba amasaha babaye mabi n'icyo gikoma batakibonye n'ababuze n'icyo yonka
mabuye ntakundi nyene. Eh urabona ko buzima butoroshye, ntabwo byoroshye. Murakoze cyane, mukomeze kugira ibihe byiza.